I'm gonna set your place on fire. Sha, igihe nakoreye hano yanze kunyongeza. Nakoze neza, yanze kunyongeza. Natetse inyama, yanze kunyongeza. Ateka ibishyimbo ukagira ngo ntetse inyama rwose, bigacya neza, ariko yanze kunyongeza. Ahubwo ngo arashaka kunshingira imishinga. Gusa ibyo byavamo. Uyu munsi ngiye kumukorera surprise, mukange ngo ndatashye, reba uko ari butomokwe, akagira ubwoba avuga ngo arakura he undi mukozi. Kaze mukange duhure mfite ibaga nitahiye, mubwe ngo ndatashye rwose, ngo ntabwo naguma hano waranze kunyongeza. Numva ko ari buvuge rwose, arahita yongeraho nka bitanu ndetse binarenga, kandi nta n'akazi karenze mba nkora. Kanze. Ubwo nguki? Uragenda ejo kada? Wandebere ni baga. Bose rero mubwije ukuri, imyaka 6 tumaranye twabanye neza. Yego. Rwose twabanye neza, nkagukorera ibintu birenze, ariko ukanyereka ko utabyitayeho, ko utayibonye. Abandi bakozi bakora ukwezi kumwe bakabongeza, njyewe wanze kunyongeza. Ubwo rero mu by'ukuri nari mpisemo gutaha. Mbwira neza ngo uratashye. Nari mpisemo gutaha pe. Yo Mana ushimwe, haleluya. Imana ishimwe. Sha, nari narabuze iki kunkurira hano? Yo Mana. Nagukinishaga, nagukinishaga, ntabwo nenda. Yo Mana ushimwe. Nagukinishaga. Oya tugende. Nagukinishaga, nagukinishaga bose. Oya. Nagukinishaga. Si wahisemo gutaha? Ubwo rero niba wumva wankinishaga ndagukata. Urankata? Nashakaga kunyongeza nawe nawe nabonaga ugiye kuyakata. Nyine amahitamo ni abiri, sibyo? Njye nari nshimye Imana yuko yankoreye imirimo. Yo, mvuye gusenga mvuga ni Imana ushimwe, mbese numvaga amasengesho akoze imirimo. Ubwo ngubwo kuri 7 naguhaga ndagukata 2, urumva? Ndagukata 2, hanyuma niba ukeneye gutaha ndaguha 5, 7 byose. Rwose rwose wapi. Ay. Aratashye. Kudatashye ra? Narumiwe. Abakozi bakunda ibiryo kuruta inkwi. Kiraka gito.